Hello, ndabasuhuje. Amazina yanjye nk'uko mubizi ni Nduwawe Alex. Muri aka kanya nje kubaha update kuri Fortune Retail about ese kubikuza byaba byakunze? Ese niba bitakunze ni iki cyabiteye? So mbere y'uko tuza tugana ku bintu byo kubikuza, ubundi nk'abantu bagiye kuri MTN bari kubabwira ngo aba agent cyangwa nimero z'aba agent zirafunze, nta muntu ushobora kuba yabitse cyangwa ngo abikuze. So rero nk'abantu bari kubikuza cyangwa abantu bari kubikuza, n'ubundi biri kuba pending bitewe n'uko nta mu agent uri gukora, namba zabo zirafunze. Kuko niba business yohereje amafaranga ngo ube wayabikuza, arabikuzwa nande ko aba agent nimero zabo zifunze? Nk'abantu bagiye kuri MTN bari kubabwira ati yenda bari kujya kuri MTN babasaba amafaranga, bari kuvuga ngo: "Ese ko hari business yadutuburiye imeze ukuntu uku, mwadusubiza amafaranga?" MTN ikababwira ati: "Mugende mutuze mwicare hariya, turi kuvugana n'aba agent turebe ko baduha uburenganzira ngo tube twabasubiza amafaranga, cyangwa nitubona batari kudukorera communication tuze kuba twavugana na company yaba yarabatuburiye, tuba ariyo twavugana nayo." So rero nk'abantu bashyizeho amafaranga 50,000, nibyo wambaza ngo kubikuza biri kwemera. So kubikuza biri kwemera, urabikuza bigakunda pe, urabikuza bigakunda, ariko ikibazo ni ukwakira amafaranga. Kuko urakirwa amafaranga nande? Ninde uyohereza? Uyohereza ko nimero yifunze? So icyo nababwira ngo nk'abantu, nk'uwa muntu wabikuje nababwiraga yabikuje ejo ku cyumweru saa 4, ariko still now amafaranga ye aracyari pending, aracyari pending, kuko nta muntu uri bwohereze amafaranga ngo abe yamugeraho. Amafaranga aramugeraho ute? Nimero zirafunze. Icyo nakubwira ngo 98% se tuvuge ko twahiye, tuvuge ko n'ubundi ko nimero zifunze tutazigera twakira amafaranga? So nababwira ngo reka tuwaitinge, yenda ntiwamenya. Ariko ikibazo ni iki nanone: ese niba nta nimero ya customer service ushobora kuba wakwandikira ngo uyisangeho, ho wabyizera gute? Icyo nabwira ngo brother, twizere twese tuvuge ngo twarahiye, twarahiye kabisa, kuko nta business n'imwe ishobora kubaho itagira customer service, itagira umurongo ushobora kuba wafasha umuntu waba wahuye n'ikibazo, kandi bakubwira ngo kubikuza biri kwemera. Icyo nabwira ngo mukureho urujijo, tureke kwirirwa twishyiramo akanyabugabo. Twarahiye bro, twarahiye, twarahiye, byararangiye, twarahiye kabisa. Tujye twemera abavandi, twarahiye. Nabwira ngo hasta la vista, umugoroba mwiza kuri mwese kandi na.